Ewe, ntimuce mu ijambo, nabiyamye mwe mundetse. Ntituvuye muri Amerika, tuvuye muri Amerika, tusanze voka igura amadolari ayo 2 angana na ngahe? Angana na ngahe? N'ibiceri 200 by'amarundi. Ehe, ndakesera rero, ndababwire abo bavuga ngo Abarundi, ngo Uburundi ngo turabatende, ngo Uburundi ngo ibiki n'ibiki, ngo nyashu. Umva kababwire, Uburundi ni igihugu cy'Imana yahaye umugisha, haminshiraho nk'umuntu ubaro nk'umuperezida uzabafata neza. Noneho bavuga ngo igihugu cacu ngo ni iki, ahubwo barwaye mu mutwe. Hanyuma se kuba bakaba bahera he bavuga ngo, bakaba bahera he bavuga ngo igihugu cy'Uburundi ngo murabatindi? Nshaka kumenya igituma bampa raporo bambwira ngo mu Burundi ngo muri abatindi, bakaba bashira no mu myanya ya mbere babavuga ngo muri abatindi. Nsobanura icyo kibazo neza. Ego, barabivuga gusa je muta sinzi aho babivana, sinzi aho babivana. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo baca umugani mu Kirundi ngo umwana wanzwe niwe ukura, umwana wanzwe niwe ukura. Akanyanga mu Mutara ndakakuroga. Kandi igitoki kigura ngahe mu Burundi? Igitoki kigura ngahe? Kigura 500. Mu Burayi kigejejeyo 80,000, n'80,000 by'amadolari. Hano igitoro iritiro imwe igura ngahe? Si 10,000? Si 10,000? None mu Buraya nangahe? Si wagura indege atandatu, ndakurahiye. Akanyanga mu Mutara ndakakuroga. Babaye abatindi nibo batindi, kuko Uburundi ni Edeni, kandi Imana Edeni yayishizemo amatunda. Ajya amatunda uba ubona ni ya miturirwa, amatunda uba ubona niba ari abantu bacu bafise nyashi, bameze neza cane. None bavuga bahereye hehe? Ewe, ahubwo akamabwira nk'umuyobozi udukuriye uvuga Uburundi nabi, nyabuneka mujye mudufasha mubafunge. Twe kubafunga ntitwobishobora. Ego, mujye mudufasha. Uburundi ni igihugu Imana yahaye umugisha, abo bagisevya ntibazoja mw'ijuru. Ego.